Ewe Musa, meze bite se? Amagi arahiye. Eh, amagi ameze neza kabisa, ni fresh. Urashize noneho. Aya magi ariko ni original. Eh, amagi yanjye aba ari fresh. Eh? Amagi yanjye aba ameze fresh. Amagi yanze. Yanjye. Neza bikugendekeye bite? Awe n'ayawe. Amagi ni ayanjye rwose. Amagi n'ayawe, urangije urandoza urangije. Kichwa makende makatu kiwerewere. Narinzi ko ari ay'inkoko. Ese amagi yanjye ko abantu bose bayariye yabaryohewe? Ariko Mana nyagasani, aya magi n'ayawe. Narabivuze ibintu byo kuryagagura, narinzi ko ari ay'inkoko. Amagi? Mm. Hey. Si nibyo uri kuvuga. Aya magi nyine ni ay'inkoko, nuko ari njye uba wayaranguye. Katwumve. Kubita hasi mukabyara, dore ntacyo bigenda ubishyira hano. Aya magi? Ntabwo siko tuba tugomba. Inda n'indakiyi. Ubwo uzi uraza kumva ko aya magi aryoshye gute. Aya magi n'ayawe. Mbere yuko dukomeza, ndagira ngo ubanze wibuke gukora subscribe. Ese uzi ko dufite gahunda yo kuzuza miliyoni y'abasubscribers mu gihe cy'icyumweru? Uzwi muba muri kuneza twaduca utu wese. Here's 10 Yee! no Yeah. Lionel Messi. Reka twikomereze gutya. Mu nzu muri saro, noneho ibitotsi bije, umubyeyi ajya kuryama, ahasigara umwana na se mu ntuza muri saro. Muri saro. Ubwo rero ntiyamenya igihe se yagendeye. Yagiye kumva ku buriri yumva umwana muri hejuru. Ese se yari yagiye he? Ku kazi ku irondo. Agira ngo ni umwana, nabwo agira ngo ni se uje gutera akabariro. Eba tureke ikiganiro, ubutaha uzabona. Yagakorakora umupira yumva sisi. Ashaka kuryamana bubu. Ubwo rero nibwo yahise amwishitura, amukubita hasi, ava ku gitanda agwa hasi. Yakora ko yumva sise umugabo bari kumwe. Nyine yari amaze kuyishyiramo ngo yumva ngo ntingana n'iya se. Noneho rero ahita ayivumburamo, noneho amukubita hasi. Uyu mugore naje kubara inkuru. Kuriya hari icyabaye cyangwa aragiye ariko ntiyabigeze. Yabikoze, ariko nubwo yabikoze ntabwo njyewe natumye arangiza. Iyi rwose inyoni ye yayishyizemo pe. Ego munyago, ukureba amagara gawe, inyundo yagucuze wowe. Inyundo yamushumangiye aravuga wowe. Nakwica, nakwereka ko bitambabaje, nkiherera nkakurangiza, nakumva roho yawe ntashaka kwisiga amaraso yawe nkakubisa bucece. Ariko nta muntu nagisha inama, nta n'uwo najya kubwira ngo byangendekeye uku n'uku n'uku. Reka reka, shwi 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 shwi, nta imva niyo mu nda ntabwo yajorora ngo ndavuga. Uvuga iki icyo gihe? Uba uvuga iki? Kariho abantu mugiye gupfira, uba uvuga iki? Right. Ko nabonye hari bamwe mu basitari batangiye no kuyazingazinga bamukubita mu maso. Ya, ni ubwenge buke. Reka mbivuge imbere ya kamera babyumve, ubabara ababare, utababara akazi ke, kuko njye akenshi iyo mvuze abenshi barababara. Kubera iki? Njye nta jambo njya mira, mvugisha ukuri nkabivuga uko biriho, sibyo? Ese kuri gutuma nseka ntaramenya ari? Umugabo wese ufata umwanzuro akavuga ati ngiye gusambana, nubwo yaba afite urugo rwe agiye gusambana, uriya mugabo mujye mumwubaha, aba yiyaminiya. Nta mugabo w'imbwa usambana. Motherfucker. Fatherfucker. Asambanye iki? Ajye kwigaragura ku mwana w'abandi bamuseke. Asambanye iki? Ehe, watanga amafaranga yo kujya kwivumbika. Friend fucker. Umugabo ufite amafaranga ufiyaminiya kuri gahunda bagomba no guca ibintu. None se abagabo basambana noneho bari serious? Baba bari serious, ntabwo bagirayo ubusa. Eba tureke ikiganiro utazabona. Baba bafite stamina. Yego. Nawe se udafite akabaraga ushobora kuvuga ati ukanyaganya ubwo urajya kugwayo, ntabwo ujya wumva baguye. N'umugabo numvise ngo i Butare ngo baguye. Bagwayo. Inzego z'umutekano ngo zigasanga yaguye. Neza uruma. Biriya bintu ni ibintu bisaba mu mutwe. Buriya abaganga barabizi. Hari nabo bajya bazana byabaye gutya. Byamatanye. Neza. Umugore wese wishimye mu rugo agomba kuba akorerwa imibonano mpuzabitsina neza, akaruhuka, sha bituma wishima. It's real. It's real. Nta minota ni piku piku piku, we yarangiza agahita yigendera. Nta bushake, nta buryohe, umva na kwa kundi bavuga ngo abadamu bagira ububobere, nta n'ububa burimo, ahubwo n'amakakama masa. Ukava n'amaraso ugakomereka. Mba numva nanjye namuca inyuma, nanjye nkajya kureba abana. Jewe yarangizaga nkibishaka bitewe n'uko yangiyeho tutabyumvikanye. Akanyanga mu mutaranda kakoroga. Baryamaga mu nzu ari abantu 20. Mbese kugira ngo bakore icyumba batambikagamo umwenda kugira ngo batarebana. Aba ni bamwe mu baturage mu basigajwe inyuma n'amateka batujwe mu nzu imwe mu murenge wa Mudende ho mu karere ka Rubavu, ari imiryango 10 igizwe n'abagabo, abagore n'abana, aho bavuga ko bagerwaho n'ingaruka ko batabasha kwisanzura hagati yabo. Twebwe turi mu nzu turi nk'abadamu 10 n'abagabo bacu 10. Cyari kuhangeza. Twabaga mu biraro, bakimara kumva yuko baraza kudusura bya biraro byacu barabishenya, batuzana mu nzu imwe turi nk'abadamu 10 y'umuturage n'abagabo 10 n'abana dufite. Ubwo na nino saha turi mu iyo nzu, mbese iyo ubuyobozi bwaje ntacyo umuntu yahisha. Niyo umuntu ashatse kuganira n'umugabo we abura uko aganira nawe, hejuru yuko umuntu abantu baba bari nk'abantu 10 muri ya nzu imwe. Mbibonamo imbogamizi yuko nyine baza umugabo n'umugore mu nzu na nyirabukwe mu nzu, umukazana arasohoka na nyirabukwe asohoka, umukwe asohoke na nyirabukwe asohoke. Ubwo urukumva bitarimo imbogamizi. Ndarya mabukwe ari kundeba, sobukwe arye ndi kumureba, ubwo urukumva ibyo bintu bisoboka. Ndumiwe niko wavuze. Baryamaga mu nzu ari abantu 20. Mbese kugira ngo bakore icyumba batambikagamo umwenda kugira ngo batarebana. Umuntu wabazanye n'iyo nzu ni gitifu, kandi bari bafite amazu y'ibiraro, buri muntu yabaga muce kiraro ataraganira n'undi ngo abyumve. Ubwo rero mwe nk'abayobozi mwabakemura icyo kibazo, mukabura umuntu wese mukamwubakira iyo nzu bakava mu iyo nzu. Babaye kuba nabiho, babayeho nabi nyine kubera barundana ahantu hamwe, kandi bataha bagataha hamwe, utwo wahasi ukanaduhahira hamwe na wa wundi, wenda ugasanga undi yatujanye. Bakwita nde? Ntibanyita Pifura n'ubundi ni ibisanzwe. Wewe witwa Pifura? Uri umuhanzi se? Ni umustar, reka nzishyiremo uturinete tuvugana. Kizu ya makende makatu. Kiwerewere. Ubu utarashyiramo amarinete ntabwo twavugana. Banza uyashyiremo. Bimeze bite? Ngo bakwita nde? Ni Pifura je niko banyita. Nakubaza je ndi umukarani. Uri umukarani. Si ubibona? Ni ya njagi zituruka mu Gakenke, ntuzibona? Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Ngaho reka dusengere abantu bamaze guseka, abantu dusekeje, reka tubasengere Imana ibahe umugisha. Mana iri dake na Sodoma na Domora. Tugaruje kugushima no kuguhimbaza kubw'iryo tukundo rwawe muri ino si yawe. Aba bantu bose ubaha umugisha. Kandi ejo hazaza n'aba bavandimwe baturutse mu misozi ya kure kure bagenda imbere, ubagenda imbere nabo bakugenda inyuma, ugende ubahindukirira, ubahindura nabo amateka, kandi nabo mu minsi iri imbere nyaguhora kugobana bazaneza imbere. Nanjye njye nimbona yuko nambaye ipata ya cy'ubutangiza nyaguhora ku ngoma. Ikintu nasaba abakunzi banjye ni uko bajya bamfasha bakakora subscribe, bakadorodaninga ibintu mba nashizeho. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Wa byiza cyane. Courage. Courage. Le monde part en couille.